Mu byukuri nanjye nabona umugabo wanjye agiye ku muhanda yagenda akabona abagenzi be babona abagenzi be barimo bararya ibiraha maze nawe yarangiza akavuga ngo nibamugurire njye ngira wagiye ku kazi basi niba ari ibyo biraha jya ubigura ubishyire muri amvirope ugure ibiguhaza ibyo ushaka ariko mbabarire hatazajya hagira umuntu ubona urimo urarya ibiraha kandi wasize umugore mu rugo by'ukuri impamvu nari mubwiye ngo amena amafaranga make y'igishoro ndebe ukuntu nacuruza inyanya ni ukuri nagira ngo atazanyanga atazamararuka nyine ubundi barangiza bagacunga ndyamye ubundi bakaza kuhengereza ibyo bintu birambabaza cyane abo mu muryango wenyine byarambabaje mu by'ukuri birambabaza nuko maze rero ikindi cyambabaje cyane nuko maze rero birangije mu gitondo bugiye gucya nka saa munani z'ijoro nibwo namukoragaho namara kumukoraho ngira ngo nyina mfumbate yarangiza akavuga ngo ndi kumucyuhira mu by'ukuri ukuntu nifuzaga kubyarana n'uwo muhungu bitewe n'uburyo nari namukunze arangije aravuga ngo nakuyemo inda ye ibyo bintu birababaje biteye agahinda bariye kuko mukareka kugenda munsebye agenda umwicanyi kuko ihangane kuko ngenda umwicanyi kuko mwamana umwe mugenda munsebye koko mwambabariye kuko mukamagaye njye kuko nukuri byababwira arababeshya Gasaro TV bakunzi ba Gasaro TV tubaha ikaze muherereye mande n'imande ndetse tunabashimira mwese mwakoze subscribe naho tutarayikorana umwanya mwiza nibona ibiganiro byacu ari byiza ndabasuje cyane rero aho muri hose abari mu Rwanda East Africa ndetse n'abari muri diaspora uyu munsi rero turi kumwe n'umwana w'umukobwa murabona ko ni umukobwa navuga ngo ukiri mutoya ugeze mu kigero gishimishije ariko inkuru ye nkaba narayumvishije nanjye nkumva intego y'agahinda cyangwa se inkoze ku mutima reka nkubwire ngo ntucikwe n'ubuhamya bw'uyu mukobwa mwiza tubahaye ikazi murakoze amazina nitwa Niyonsaba Fiona Fiona ni umumama n'umukobwa ni muntu ki nyine mbere nari umumama mu minsi ishize ariko nyine satana aza kwitambika nyine mu rugo rwanjye bibibazo nyine byinshi cyane pe ubungubu nasubiye mu rugo wasubiye mu rugo hanyuma ndashaka umbwire amateka y'urukundo rwawe kugira twinjiye mu kiganiro neza nyirizina n'uwo wari umutwari wawe mu rwatangiye gute urukundo rwanyu mbere ya byose urukundo rwanjye nawe ukuntu rwatangiye tumeze neza tumeranye neza nta kibazo gihari abantu bakatubona ariko nyine bakajya bavuga ati bariya abana bakundanye bakiri batoya amaherezo yabo ni ayahe abantu benshi cyane batubona njyewe nari mfite akazi muri resitora abantu bakavuga yuko ndi indaya abagenzi be bakamubwira ati ejo ugiye kwandura sida kandi ukundanye n'umukobwa ukuruta nyine umugabo wanjye yari afite twabanye afite imyaka 19 abura amezi angahe nyine kugira ngo yuzuze 20 yego abantu bakajya bamujya mu matwi iwabo naho biza kuba ibibazo byinshi cyane iwabo nabo ntabwo mu by'ukuri ntabwo nyine badushyigikiye cyane bari barwanyaga muri make turwanyaga cyane nuko nyine story yanjye y'urukundo n'uwo musore turakundana nyamara akajya yirengagiza iby'abantu bavuga kuko yankundaga cyane turakundana mbona nyitayeho nanjye mwitayeho mu by'ukuri nabwo bwa mbere nari nkundanye ubundi nasheri nagiraga urabyumva nawe iyo umuntu atigeze akundana n'umuntu noneho nyuma bikaza gushoboka akabona umukunzi anamukunda cyane kurushaho yego umuhungu naramukunze ndamukunda cyane ariko wumve ngo cyane noneho umuhungu ndangije arambwira ngo ashaka kutubana njye nagiye kumusura nyine ubundi turabana tumashe kubana nyine abantu bakajya baza gurura bakaza guhengereza batazi uko nyine bidashoboka abandi bakavuga ngo namufashe ku ngufu ngo afite imyaka mikeya mu by'ukuri umuntu afata icyemezo cyo gushaka umugore ari umwana koko reka tukiraho Fio gato nkwibariza ikibazo urambwiye ati nagiye kumusura turabana ni ukuvuga ngo icyo gihe wagiyeyo uhita ugumayo cyangwa se
mwagiye mu murenge dusobanuye muri makeye nyine naragiye nyitangumayo ariko mukugumayo arambira ngo harabura iminsi ine turabipanga arambira ngo amafaranga naboneka tuzeta azahita azatugende mu rugo dukora ubukwe mu byukuri ankunze cyane ariko nyine abantu bamujya mu matwi wabonaho bitangira gukomera baramubaza ati ufite imyaka ingahe nyine umuhungu yirengagize ibyo bavuga nibyo mu muryango we ndetse n'abahungu bishutize n'abantu bamubwiraga yuko nzamwanduza sida nuko maze umutipe turabana nyine tubana amezi atatu tugikundanye neza yarirengagije ibyo abantu bavuga ubundi nyine nyuma aza kumbwira yuko habura akanya nyine ngo dukore ubukwe ubundi mu byukuri akimbwira ngo tuzakora ubukwe byaranshimishije cyane cyane ariko umve ngo cyane numva ndanezerewe numva ndi umuntu ugiye guhesha ishema nyine mu rugo iwacu ku buryo nyine no muri karitsiye iwacu nyine ku ivuko baravugaga ati uriya mwana wanyu n'undi ni ikirara azapfa nabi azapfa adakoresheje ubukwe ariko umugabo wanjye yamukizere yuko nyine azankoreshereza ubukwe amafaranga naboneka ariko nyine icyambabaje muri ibyo ngibyo ni ukuntu twe tubanye neza nyuma nyine abantu bakatangira kumujya mu matwi iwabo nabo bameze nabi gusa nyine bwa mbere nza gutandukana nawe bitewe nyine n'akazi umushuti wanjye arazambwira ati rero Fiona ntago wabana n'umugabo n'akazi ugira nuko maze rero akazi ndagenda ndamuganiriza byaje nyine kunezeza mu mezi atatu twe tubanye neza nuko maze abahungu bakamujya mu matwi bakamubwira ati utarashaka umugore wari umeze neza wari ubyibushye warambaraga none kuva mushaka na mwenda n'umuragura waracupiye mu byukuri nanjye nakireba n'uburyo nagiye kubana nawe meze ariko aragenda we yumva amabwire ngiyewe ndicara n'ubwo inshuti zanjye nazo zambwiraga ati nawe utarashaka umugabo nturi umeze neza ku ngenda byirengagiza niba ari iyo nusu y'umuceri akayizana tukayirya kabiri ariko ngiye nkabyihanganira n'umutima wanjye wose bitewe n'urukundo namukundaga ariko ngiyewe ninjye wari kubabara cyane bitewe n'ukuntu naragiye ndananuka ngirane nsa nabi ariko bitewe n'urukundo nari mfite ku mutima wanjye namukundaga agahinda karanyica uburyo we yagiye natekereza ibihe byiza twagiranye ngo mfate neza nk'umugore we ariko arangije yumvira abahungu bagenzi be bakajya mu by'ukuri baramubwiraga ati ngo utarabana n'umugore ngo ntago waburaga amagi ngo niwaburaga capati ngo warazaga nyine ngo tukinywera inzoga mu by'ukuri nanjye nabona umugabo wanjye agiye ku muhanda yagenda akabona bagenzi be babona bagenzi be barimo bararya ibiraha maze nawe yarangiza akavuga ngo nibamugurire ngo mbwire ati wowe ugiye ku kazi basi niba ari ibyo biraha jya ubigura ubishyire muri amvirope ugure ibiguhaza ibyo ushaka ariko mbabarire hatazajya hagira umuntu ubona urimo urarya ibiraha kandi wasize umugore mu rugo bazajya bagira ngo uwo mugore ntiyatetse ntiyagutekeye mu by'ukuri umugabo yarangiza akajya ataha neza nkamubwira ati se iyo urimo uragenda ku muhanda urimo uragenda urya za gapasu ku muhanda kuko bagira ngo iki wambabare basi wazajya utaha ukajya uzinuma nkagenda nkazizana ariko utagiye kwiteza abantu ujya kurira mu muhanda koko arangije nawe akajya acika intege akambwira ati ibyo ngibyo ntabwo bikureba nyine atangiye kumaga mu by'ukuri twarakundanaga pe twarakundanaga ariko nyine umuhungu aza kumva amabwire gusa nyine mu rugo tujya kubana baba ntabwo babyemeraga baraje baramubwira ngo ushatse umugore mubi ngo ntaho muzigeza nuko maze rero ukuntu byaje kugenda mama we cyakoza umunsi umwe nandukana nawe bitewe n'akazi nyine nari ngiye gukora arambwira ati wamburanye iki koko wowe icara aha ngaha ngugaburire wari ugiye gukora akahe kazi nigiye gukora akazi ko muri resitora niko barandangiye nyine kuko zajya mpembwa ibihumbi 50 hariya mu mujyi ndaje kumbwira ati rero nanjye ntabwo naguma nicaye reka nshake icyo gukora ubundi tujye duhuriza hamwe dushyire hamwe umwe arangije arambwira ati njye ntabyo ngutumye ndamubwira ati niba wanze yuko nkora akazi ko muri resitora
Basi nshakira amafaranga make ya niyo wampa 300 niyo wampa 110 ngende ndangure nunzi nyaya nyabugogo na karoti nje ncuruza muri karitsiye yarangiza akambwira ati se bazabona umuntu nkawe umugore wanjye arimo aracuruza karoti n'inyanya ku muhanda bazagera ngo iki sinshaka yuko wikorera gatebo yo mbyukuri impamvu nari mubwiye ngo amena amafaranga make y'igishoro ndebe ukuntu nacuruza inyanya nukuri nagira ngo atazanyanga atazampara ruko nyine kuko nirwaga niciye mu rugo amezi atatu yose ashize kandi nawe urabyumva ku muntu uba warashatse umugore na mpamvu umugore ngaze yicare umugabo murebera umugore nyine ategereje yuko umugabo nyine yamuha ako kantu kose mu byukuri birahambabaza nyina aza kunganiriza harambwira ati nukuri nubwo mwabanye tagiye mu mucyo gusa bizajya mu mucyo naje ndamubwira ati yambwiye uko agiye kunkoreshereza ubukwe ti n'ubundi ibintu bizagenda neza nangije narambwira nyina nyine byatangiye babyanga mu muryango we bari bavuga ati ti niba ari runaka ushatse tahubwo ngo uzashiduka yagukuyemo amaso ngo indaya niko zimera mbigicibwa ku buryo banagiraga mu byukuri mu mezi atanu nabanye nawe nta na bene wabo bazaga nyine bakansura ahubwo hari umudamu twe duturanye we yarazaga icyambabaje nyine kikancengura n'umutima nanjye nkajya mvuga ati nzajya nirirwa mu nzu nikingiranemo nari ngeze mu rwego rwo kujya nikingirana mu nzu ubundi nangiza nkiryamira ntasohoka ubundi barangiza bagacunga ndyamye ubundi bakaza kuhengereza ibyo bintu birambabaza cyane abo mu muryango wenyine byarambabaje mu byukuri birambabaza nuko maze rero ikindi cyambabaje cyane nari kujya gusura mu rugo ari ku cyumweru ndangije mama nyine ne namubwiye ngo mama nzaza kwa kundi nyine umwana ashaka akajya gusura iwabo ndaje ndamuhamagara mama ndamubwira ati se mama ari nzaza kugusura nzanye na mushiki w'umugabo wanjye kimutwitegure mukora amasuku tuzaza ku cyumweru tikani nzaza nkuzaniye igitenge yo mama arabyemera arishima arangije ubwo kuwa buki ari kuwa gatatu ndi bujye mu rugo ku cyumweru umugabo arangije akajya ataha atanyikoza namubwira ati se wamfumba se yarangiza akambwira ngo hari ubushyuhe bwinshi cyane ngo nimuveho nyine mu byukuri bikambabaza cyane nkabura uko mbigenza akarara yimyoza mu buriri yimyoza ngo ndimo ndamutera ubushyuhe kandi ibyo bintu ntago yari yakabimbwira tugitangira kubana ndamubwira ati se basi nzajya mu rugo ryari ati ni ku cyumweru maze rero abahungu b'inshuti ze bakajya bamugira inama bakavuga ati ibintu urimo warahubutse rekana na Fiona noneho ti wanasanga kuva n'abana nawe ntago nawe nagatwita muri ayo mezi atatu twari tumaranye none arangije ikimbabaje yangiza akagenda avuga ngo Fiona nabyara yo Fiona yagiye mu gapira kandi mu byukuri nge nago ndajya mu gapira abahungu bagenzi be nabo bakamubwira ati wavuye mu byo urimo n'uzajya unashaka umwana basi ujye umutumira aza gusure n'ubundi bya Fiona byo mwirukana amaje no gucupira nuko maze rero umuhungu akajyaza kanyitarutsa muri iyo minsi nkibaza icyo nakoze nkibaza yuko nta cyaha nigeze mukora nta nikosa njya gusa nyine mukunda cyane ariko nyine wakaza akabyirengagiza yatanga mukarabye ibirenge ariko arangije aza kumemukira naraye mbwiye mama yuko ku cyumweru nzajya kumusura mushyire n'igitenge ubundi umuhungu arangije bukeye kwa gatanu araza nzaniye inkweto arangije arambwira ati rero Fiona ndiwe nakubwiye inkweto mu by'ukuri ntago nari nzi ikintu agambiriye ku mutima we ndaje ndamubwira ngo urakoze kuba unguriye inkweto nuko maze rero birangije mu gitondo bugiye gucya nka saa munani z'ijoro nibwo namukoragaho namara kumukoraho ngira ngo nyina mfumbate yarangiza akavuga ngo ndi kumucyuhira ndaje mucunga yasinziriye ndagenda njya muri telefone ye nsangamo message ivuga ngo sheri
ngo tuze ngo guhurira haha ndi ngo twari turi kumwe nimugoroba ngo kuko nyine ngo byanshimishije yo ndangije yagahinda karanyica nibaza ibimbayeho numva isi nyikaragiyeho numva ibibazo bimbanye byinshi ndangije ndamukomanga nyine yarangije tambwira ati ngumvaho ngo niba ari cyo ushaka kumbaza ngo uze kukimbaza mu gitondo ngo ariko ngo mbabarira ngo winkangura by'ukuri ntago ayo masasigaye imbere nasinziriye narabyutse ndibaza ndavuga ati si ubu nkora iki mbigenze ne ubundi bukeye ndamubyutsa ndamubwira none yari yarambujije nyine akimaze kumararukwa yari yarambwiye ngo ti wowe akimara kumararukwa nyine arangije arambwira terega ngo waracupiye none narangiza amubwira ati narakubwiye ngo ninshaka akazi urangije urabyanga none murambwira ngo naracupiye none n'abagenzi bawe ni inama barimo barakugira none namubwira yari afite nuza direde ku mutwe izo direde rero yamubwira ati se basi niba wowe warahisemo kuzajya utunga direde wambabare basi ukazogoshesha kwabaye umuntu w'umugabo yaza akambwira ngo ibyo nibikureba ibyo nukomeza kubimbwira ngo ninzikureho bizanatuma dutandukana ati wowe ndarabutanambyarira n'umwana ngo bivemo nyine yarabonye naramaje gusa nabi cyane ntakisiga amavuta ngo amfate kandi mu by'ukuri twarabanye meze neza nta kibazo ariko abonye maje gucupira arangije aranjugunya ubundi amaje kunjugunya nibwo bwakeye ndamubwira ati se mesaje nabonye byaje kugenda gute koko mesaje nabonye ko nabonye bakubwira ngo sheri usigaye ufite abandi bakobwa uteretana nabo usigaye wumva koko umeze ute muri wowe arangije arambwira ngerega ngo nabashaka kudutandukanya ngo kandi urabizi wowe ndagukunda tahubwo hari icyemezo nari nafashe icyemezo ufite nicyo gutaha iwanyu akimara kumbwira ngo ninahe mu rugo numva neza neza ngeze aho mpfa umutima umvamo arangije atubwira ati kandi nushaka urire nushaka ugira ute kuko nagishobora kugira ute nagishobora kubihindura nagishobora kubihindura uko wavuga kose ndaje namubwira ati se mama wawe yarambwiye ngo sinzongere kuva aho ngaho namubwiye arangije arambwira ati ninjye wifatira umwanzuro ntago ari bo bamfatira umwanzuro arangije ntekereza uburyo rero nabwiye umubyeyi ko ndi bujye kumusura ku cyumweru arangije aranyirukana none ndamubwira ati se basi imyenda ndi buyisige arangije arambwira ati si imyenda urayinsigira njyewe ndi umugore nzajya nyambara yari amaze kumbwira ngo mu byumweru bibiri ngo uzahita ugaruka kuko ibyuma byapfuye kandi yarambeshyaga ngo ibyuma byapfuye kugira ngo anyirukane ibyuma byiki ibyuma yari umudije ariko njyewe nihangana ku buryo nari nashatse umugabo w'umudije si uko nari nabuze abandi bagabo ko njye ndihangana bitewe n'urukundo ndeje turashakana ntangije rero kuri uwo munsi wo kuwa gatanu arambwira ngo ugomba gutaha ibyuma byahiye ubwo nyine yari amaze kumpaga ariko njye ntabizi muri ako kanya nyereka urukundo arangije arambwira ngo erega ndanakwerekeza ngo tugere ngo noneho ahantu ku bwato kwa buraza ngo nitujyane kwa buraza ngo ndakugurira amasambusa ngo n'ibirayi ngo turirwa dutemberana ngo umuhanda wose ngo nkujyane n'abo bashyitsi banjye bakora ngo nugire ikibazo kuko mu byumweru bibiri ngo ngiye kuguza amafaranga ngure ibindi byuma ngo mu byumweru bibiri uzongera ugaruke twongere tumane ngure gangura urugo n'urwawe nanjye ndangije ndabyemera ariko nabona ukuntu arahinduka nkumva agahinda karanyishe nkabura uko mbigenza ariko nkihangana kuko yari yamaze kumbwira yuko ntagishobora kubihindura ndeje namubwira ati se mu rugo ko mfite abavandimwe waretse basi nkasiga imyenda mikeya ariko yarangiza akambwira ngo hoya wisiga kuko nta wundi wayambara arangije mu by'ukuri
yaragiye imyenda yose arayimanura niwe wanayinzingiye kugira ngo ntagire n'umwenda wanjye n'umwe nanahibagirirwa arangije arayizinga arangije akira mu gikapu terega wowe nti n'igikapu ndakigutwaza ntugire ikibazo nti n'igikapu ndakigutwaza nti ngende nkuherekeze mu byumweru bibiri urongera ugaruke tubane nk'umugore n'umugabo ti mama zahembwe ejo nabashiki banjye bazahembwe ejo ti ngiye kubaguza 150,000 wongere ngure mashini wongere ugarukuze tubane natekereza uburyo akingiye kuwa gatanu ku cyumweru nari bujye mu rugo mukiriye mama igitenge mu byukuri ndambwa ati se basi wambabare tukagumana nk'amanza nkajya gusura mu rugo wenda nagaruka akaba aribwo nta arangije arambwira ngo nibishobora gukunda tinese uragumanga aha kugira ngo bigende gute ndeje namubwira ati se niba unkunda byanyabyo niba unkunda koko ukinkunda nkuko wankundaga nukuri mu byukuri urukundo twakundanaga twarakundanye pe sinari nzi uko yankorera ibintu nk'ibyo yankoreye sinari nzi uko yansebya nkuko yansebeje ubundi ndangije aramperekeza ngenda ndira mu muhanda umuhanda wose ngenda nkurira nzi ngo umuntu anyitayeho nzi ngo umuntu basaragira n'agahindo ngera ambwira ati kata tugaruke niba ari ukurya ubusa tuzawurye turi kumwe ariko arangije akayambwira ngo humura rwose ngo ibyumweru bibiri ngo uri bugaruke angeza kuri moto amaje kunyeza kuri moto mfata moto n'amarira menshi nkajya ndeba inyuma nkareba urugo rwanjye ntaye n'uburyo namukundagamo nkumva gahinda karanyishe nkaba urukombe igenza natekereza uburyo ki ndi bugere imbere ya mama n'ugitenge namwemereye nuko maze birancanga gahinda karanyica mbu urukombe igenza ndavuga ati ndajya mu rugo ndahinguka yo gute karitsiye noneho iri bunyote umuhungarangije arataha nanjye ndataha ngeze mu rugo aramamagara arambwira ati se wageze mu rugo ndaje ndavuga ati yego rwose nagezeyo naje arambwira ati sheri rwose humura mu byumweru bibiri urahita ugaruka ati n'ibyumweru bibiri bishobora kuba ari byinshi ukazagaruka hashije nk'indi minsi ibiri fiyo ntabwo ngo uciye mu ijambo ariko harimo ni gukomeza yumva mu rugo undi mu rugo ni hehe mu rugo ni jabana kavukirange ni jabana mfite papa na mama hanyuma icyo gihe harakandi kabazo wari ufite imyaka ingahe wenda we watubwiye wamurushaga imyaka ingahe ntago ndi bukubaze namurushaga umwaka umwe yo ndumva mwese mwe no mu rugero rumwe twe turi mu rugero rumwe gusa nyine abantu babigira intambara abantu babonye twikundaniye babigira intambara baravuga ngo nshimuse ngo umwana w'abandi n'iwabo bakajya babivuga baranyiza bakagenda bansebya abaturanyi bose nyine ngera mu muryango mbamo igicibwa nawe nyuma nyine akimara kunyirukana hashije iminsi ibiri nkajya mwamagara Yesu akambwira ati se wagiye umpamagara rimwe ku munsi kuba uri muranesha umutwe ubuze yuko ntari mu kazi natekereza uburyo ki tugikundana yamamagaraga n'inshuro icumi cyangwa se njye nkamuhamagara inshuro icumi ntibimurakaze cyangwa ntibimubabaze ariko uwo munsi naramuhamagaraga neza akambwira ngo kuki uri muramamagara cyane ubuze yuko nari mu kazi nari mfite rero umukobwa w'inshuti yanjye mu gipangu yarangiza mu minsi itatu nyigera mu rugo nabwo nyigera mu rugo uburyo mama yambonye yahise akubitwa n'inkuba arambwira ati se ko wari wapanze yuko uzaza ari ku cyumweru none kuje ku wa gatanu kandi ukaza uri wenyine uzanye n'ibikapu by'imyenda aho ni amahoro ubu ngubu umugabo waba wamukoreye iki ku buryo waza ayagasanyine akakwirukana ngera mu by'ukuri ntago nari nzi yuko ari ukunyirukana ndaje mbwira mama ndamubwira ati rero mama ari ti rwose arambwiye ngo ibyuma byahiye kandi ni ukuri ndamwizera ntago yaba mbeshya ibyuma byahiye ti mu by'umweru bibiri ndabanyimara kuva ngaha mama nawe arangije arambwira ati se basi yumamagara niba mwari mwabuze n'ibyo kurya nkabibohereza ariko udataye umugabo ndaje ndamubwira ati nabimubwiye arabyanga nuko maze nguma muri izo ntambara karitse nayo itangira kunyota ati se umuntu umaze iminsi itatu hariya tumugabo yamutaye wenyine batangira kuvuga karitse nyine ngo umugabo
ngo yamfashe namuciye inyuma batangira urumva ugeze mu bibazo nk'ibyo ngibyo umuntu yivugira nyina yivugira ibyo ashaka noneho umugabo nawe bamubaza ati se ku imisi ibiri itatishije na mugore tubona ati byaje kugenda gute umuhungu nawe mukwiregura arangije aravuga ngo ati rero Fiona ati nago nari mbizi yuko ari ikirara gikomeye kiruta ibindi birara byose ati namuteye inda ndangije ngo kumutera inda arangije inda ayikuramo mu by'ukuri ukuntu nifuzaga kubyarana n'uwo muhungu bitewe n'uburyo nari namukunze arangije aravuga ngo nakuyemo inda ye ibyo bintu birababaje biteye agahinda none ubungubu ahantu ndi ubungubu niyo makundi kumva ngo uri umwicanyi ngo bagutende urangije uyikuramo ngo maze arangiza ngabona kukwirukana mwambabariye kuko mukareka kugenda munsebye genda umwicanyi kuko Fiyo ihangane ihangane kuko genda umwicanyi uburyo bagenda bavuga ngo nakuyemo inda ni ukuri kw'Imana nashakaga kubyarana nawe narangiza avuga ati se mana basi niba nyirukanye koko wambabariye nkaba ntwite ngagiye ryama ku buriri ngakora no kunda kugira ngo numve yuko yaba yaraneye ariko yarangiza bakagenda bansebya ngo namukuriyemo inda mana nyagasani koko mwamana umwe mugenda munsebya koko munsebya mwambabariye koko mukamagayenge koko nukuri byababwira arababeshya rwose ntabwo nigeze mukurira menda mwambariye koko mukareka kunsebya inshuti ze zimereye nabi ntagahenge zima zora zivuga ngo ndamukuriyemo inda kandi nashakaga kubyarana nawe ubukwe twari dufitanye burangije burapfa abantu baranyota karitsiye mu rugo baranyota ubu sinatekereza no kujya muntuza muri karitsiye yantu nari ntuye bazi yuko ngo ndi umwicanyi ngo namwiciye umwana kandi agenda mbeshyera arambeshyera mu by'ukuri mwambabare koko mukamagaye nge mukareka kumbeshyera koko nigiye mbura n'ibyo mvuga ni ukuri mumbabarire rwose ngufashe mumbabare mwere kugenda munsebya mumbeshyera ngewe umugabo wanjye naramukundaga n'ubu ngubu ndicara nkavuga ati se mana koko niba unkunda wakongeye ukamungarura basi koko ko namubabarira ariko nyine umukobwa w'inshuti yanjye akambwira ngo ubwo nari nkiri mu rugo yarangiza akambwira ati wowe rwose kumukunda bivemo nagakikwitayeho ibyo kugukunda byavuyemo ti rwose afite undi mukunzi tibararana buri munsi noneho ikindi kimbabaza kikanera n'agahinda ni ukuntu mbana nawe atigeze anywa inzoga tubana nyine ngo agenda asinde ariko ubu ngubu basigaye baba makuru bambwira yuko yatashye yasinze bikanera agahinda ubu ngubu yari yandaritse hato nyine njya numva rwose birenze n'urugero kuko bambwira yuko kandi ibyo wambwira ari byo ni umukobwa w'inshuti yanjye kandi ntabwo yambwiye ibintu bitari byo akambwira ati se yabaye mayibobo nta giteka nta gukubura mu nzu mvuga ati se n'uwo mukobwa basi yagize icyamufasha niba banakundana akanamugira inama y'ukuntu yareka izo nzoga basi akajya anamukorera n'amasuku abantu batagiye bavuga yuko noneho agiye kuba mayibobo bikambabaza cyane mu rugo naba ndi mu rugo nkatekereza kwiyahura mva neza neza ubuzima bundangiriyeho nkagenda mu buriri nkigunga na mama nyine yaza bikamutera agahinda nkabibona yaza akavuga ati rega ati wowe ikintu ugiye gukora ati wowe senga imana ibindi nyine ubiharire imana ko ngewe mu kwihangana kwanjye kwihangana birananira mbura uko mbigenza ndagenda neza neza mba nk'umusazi neza neza karitsiye ibyumweru icyumweru kimwe kirashira ndaje ndamuhamagara ndamubaza ati se sheri wanjye
ke minsi iri kugenda ihita ko abantu barimo baragenda banseka basi wamba bariye niba n'ubushobozi ari bukeya niba ari nizo mashini zapfuye basi mbabarira unyemerere ngewe ngaruke ngende nkoreshe imipira ibiri tukura ndinda kuyikoresha ngende mpige mu mujyi wa Kigali n'itangazamakuru niraza ndibwira ati ngewe nkundana n'umuntu urane ubushobozi bwarabuze mwatuma bariye mukadufasha mu by'ukuri byo jambo nari mubwe kandi ngewe nari kubikora bitewe n'urukundo namukundaga ndaje ndavuga ngo imipira ibiri nagenda nkayikoresha itukura yanjye nawe ubu ndaze ngashaka itangazamakuru nkavuga yuko dufite ubukene yuko tubayeho nabi kandi dukundana nkashaka nk'umuntu wamfasha ubundi bakagira icyo batumarira ibyo bintu ndaje ndamubwira aje atambwira ati ariko se kuri muramatiririza wamba bari ukareka kumatiririza ukareka kunesha igihe ubundi njyewe nasezeranye nawe iwanyu se ba bigeze bakwambarira abo barimo baraguseka se baragushyingiye mu by'ukuri natekereza uburyo twakundanaga uburyo haburaga iminsi cyangwa dukoresha ubukwe n'ukuri numva mbaye nk'umusazi numva ubuzima bwanjye burahagaze numva ndiyanze na n'izi sani yo mbitekereje numva umutwe wenda kumeneka gusa nyine ubu muri iyi minsi ndi mu ntambara zikomeye cyane ubwo nyuma nyine ibyumweru bibiri birashira ndongera nahamagara ndamubaza ati se basi ko wabyanze yuko nsaba ubufasha basi imashini waba warazikoresheje ngo nongere ngaruke ahangije ahita ambwira ati rero hama hamwe ushaka icyo gukora tuzabana mu myaka iri imbere ndambwira ati si imyaka ingahe ngo niyo hashira imyaka icumi cyangwa se imyaka makumyabiri ngo tuzongera ngo tubane ngo nta kibazo ndeje ndambwira ati se ngiye gutegereza iyo myaka icumi imyaka cumi n'ingahe ubu icyo ni icyizere ko kuri murambikamo ndeje ndambwira ati kandi nudategereza uzarurere ati n'ubundi singana nawe tigenda wibereho mu buzima bwawe mu by'ukuri natekerezaga iki naramwizeraga wa muntu we naramwizeraga ariko yarampemukiye na n'izi sandica mvuga ati ikintu namwifuriza gusa Imana yo mu ijuru izamubabare kuko ibintu yankoreye mu rugo baransetse kandi mu by'ukuri ngaruka inyuma gatoya njya kubana nawe uriya mubyara wanjye ihangane tuzakure pati tu sibyo nta kibazo rangiza ko umubyara wawe ndumva historia yawe ni ndende irababaje n'uwayumva yababara wese gusa nifuza ko twaza kora pati tu kandi n'umuntu wese ufite ubumuntu yababara murakoze nyine nabanaga na mubyara wanjye nawe afite akazi nuko maze arambwira ati Fiona nubwo uri kwirukankira gushaka gwe tuza ubanze utegereze urebe kuko niba gukunda bya nyabyo ariko nanjye bitewe n'urukundo ndangije nanga inama yangiriye nuko maze ndamubwira ati rwose kwihangana byanze ndagiye mubyara wanjye yaje ahamagara mu rugo ati kugira ngo muzagire ngo umwana wanyu yagize ikibazo turi kumwe reka manze mbibwire ababyeyi bawe ubundi nawe wumve inama bakugira niba kubwira ngo ugende usange uwo mugabo ubyemere kandi bakubuza ubumvire nk'ababyeyi mu by'ukuri nakoze ikosa ryo kutabumvira bose ubundi mama arambwira ati urimo urajyayo basi mwabanje mukajya muri kiko ndaje n'umubwira ati ni iminsi mikeya yarambwiye yuko tuzahita dukoresha ubukwe ibintu bikava mu nzira mbambwira ati wakitonze ukabanza ukava mu rugo mubukoresheje ndaje ndabyanga ndaje mfata imyenda nyine ndanjye nasanga umugabo mu by'ukuri sine bitewe n'ukuntu twakundanaga sinenzi yuko yamemukira bigeze ahangaha sinenzi yuko yagenda nsebya ngo namukuriyemo inda sinenzi yuko yagenda nsebya ni byinshi cyane agenda nsebyaho gusa nyine naho Imana yo reka mubwire ngo ihangane kandi mubwire ngo ntago ariko kurangira ku isi cyangwa se kurangira k'ubuzima bwawe reka ngusabe tuzakora ikindi gice nta kibazo tuzagikora Imana nibishaka yego kandi murakoze Gasaro TV